mumushiki ntacyashu mumushora cyose kugeza kumaje mwiza ukumva ijambo ryawe ndakwimiza uwiteka kugira ngo umugaragu wawe ugiye ukoresha kugira ngo tukorere tukumve ndagusabye kugira ngo uwiteka ayikore umwuka wawe uzajyemo amashyi kristo maze navuga avuga ko ushijwe nawe natwe kandi amagambo yawe atondetse intambwe mu izina ry'umwami kristo icyo cyacu mana ishobora byose ndakwimiza kugira ngo satani atakumva cyangwa tutakubona cyangwa se uburangazi cyangwa rero yose uwiteka turemesheje kujya mu mwami kristo udufate udutuyobore tutabire kandi wiruke udusebeze kuko turi muri Yesu kristo amen twakiriye papa shanse ni karibu fresh amen amen haleluya amen twasoje mu izina ry'umwami Yesu kristo amen nk'uko rero dusome twubaha n'ubundi turubaha imana kuko iminota mike dufite dusome ijambo ryanditswe mu byakozwe n'intumwa 8 twubaha imana turahaguruka dusome ibyakozwe n'intumwa 8 36 turageza kuri 40 muri data niba yabonye asoma nanjye nkaza gusoma ibyakozwe n'intumwa 2 37 dusome mu izina ry'umwami Yesu Kristo bakigenda mu nzira bagera ku mazi iyo nkone iramubaza iti dore amazi ikimbuza kubatizwa ni iki Filipo arayibaza ati niba wizeye umutima wawe wose birashoboka nayo iti nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana itegeka ko bahagarika igare baramanukana baje mu mazi bombi Filipo n'inkoni arayibatiza bavuye mu mazi umwuka w'Imana ajyana Filipo n'inkoni ntiyasubira kumubona nuko ikomeza kugenda inezerewe ariko Filipo abonekera muri Azoto agenda abwira abantu ubutumwa bwiza mu midugudu yose kugeza aho yagereye Kayisariya amen. Amen. 2:44 abizeye bose babaga abizeye bose babaga hamwe kuvuga ngo abo bantu bumvise ibyo bacumita mu mitima nuko baza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute Petero arabasubiza ati ni mwiyane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo umubare kubabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera amen amen turicara mwene data yamaze gusenga kubw'ijambo ry'uno munsi kugira ngo Imana iduhane umugisha twese amen amen tumusaba umugisha rero kandi tunasabira umugisha mwedo mwese mwitanze kuboneka uyu munsi ndi kubona mwene data uri kumanika akaboko ariko twakwihangana twambwiye ko niba ari umwanya w'ibibazo cyangwa se w'amashimwe duhe umwanya wabyo cyangwa se wa mwanya w'ibibazo n'ibisubizo yaba ari ikibazo ufite cyo kubaza ikindi gisubizo cyangwa ntarabuze nyine ngo muzashaka umwanya ngo tujye tubabaza ibibazo kubera abantu benshi muri twe bajya basoma bibiliya ariko bagacanga ni byiza ibibazo ni byiza tuzabashakira umwanya ubwo bari kubyumva kandi namwe ni byiza ko ufite ikibazo agera cyandika akaza kukiduhereza cyangwa agereza ababishinzwe nyuma bakazagenda bakareba bakareba ibyo bibazo bakabishakira n'ibisubizo ni byiza ko twa tugira amateraniro y'ibibazo n'ibisubizo kuko ibibazo byose twibaza ibibazo byose dufite Yesu yabiboneye igisubizo Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo byose nk'ubu mwese muriga hano twe turi bakuru twamaze gusiga abantu batora hirya twese twaje turi bakuru turi hano turi mu bantu barengeje imyaka 17-18 barimo muri twe rero muri mwese nta n'umwe ufite bibiliya kandi bibiliya murazisoma ari icyongereza zirahari ari ikinyarwanda zirahari ari igiswahili zirahari ariko muri mwese nawe ufite bibiliya wenda uramenye kuvuga ngo ufite bibiliya usanga nawe ayifite muri telefoni ariko biba byiza ko bibiliya ntabwo zihenda
bibiliya zirahari ko mwari mwitwaza bibiliya kugira ngo umuntu abaze ibibazo nawe mwabashe gusoma ko igihe wagira ikibazo wasoma ukabona igisubizo si byo ibyo ni byiza rero iyo tugerageza kubikurikiza twumvishe amagambo meza hano atubwira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa avuga ati ngo bakigenda mu nzira bagera ku mazi iyo mone iramubaza iti dore amazi ikimbuza kubatizwa niki ni ukuvuga ngo inkone yarimo igenda cyangwa se umugabo yarimo atembera ari ahantu ari bedasoma batuvuga yafashe bibiliya cyangwa ikindi gitabo ari gusoma ariko umwuka wera ageze kuri Filipo agenda abwira ati nsanga uriya mugabo umaze yari gusoma ibyo ari byo n'ibyo byamaze gusoma yabisobanukiwe Filipo agenda abaza uwo mugabo aramubwira ati ese ibyo usoma urabyumva aramubwira ati se nabyumva gute nk'uko nawe uri kubaza ati hari ibyo gacana hari ibyo udasobanukirwa ati se nabisobanukirwa gute kandi naba ufite uwunsobanurire amen bene kuba kugira umusobanuro cyangwa kugira umuntu ugusobanurira ni byiza nta wundi udufite umusobanuro w'ijambo ryacu uretse umwuka wera mwuka ni utwigisha akadusobanurira ijambo ry'imana kuko ijambo ry'imana handitse ngo bizaguhishurirwa iyo udafite guhishurirwa wumva ijambo uribika mu mutima wawe ukora ikintu uhishurirwe birakugora bikagucanga ukumva ari ibisanzwe nk'abanyamadini ariko ijambo ry'imana avuga ngo uwo mugabo akimara gusobanukirwa n'ibyo ageze ku mazi ahagarika igare ati ko mbona amazi ikimbuza kubatizwa n'iki Filipo aramubaza ati se wizeye ibyo ibyo wumvaga ibyo wasomaga wabyizeye amen ese namwe kakubaza mwizeye ibi mwizeye ijambo ry'imana amen kuba akimara kubyizera rero akimara kubyumva no kubyizera aragenda amubatiza mu izina rya Yesu Kristo amen amen abatiza mu izina rya Yesu Kristo na hano ku murongo wa 37 haravuga ngo nuko aba bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute nuko ngo abantu bekumva ijambo ry'Imana bumva ribakoze ku mutima bumva ribagezeho namwe kumwe nabubazanya mubaza abandi n'abandi bavuga ati twe twumvise ijambo ry'Imana none tugire dute twakora iki ngo turyizere twakora iki ngo duhabwe umwuka wera twakora iki ngo iri ijambo turi kumva turibemo neza nta kindi yababwiye Petero yababwiye ati nimwihane amen abafite ibyaha muri mwe abakora ibizira muri mwe abadakora ibintu bitari byiza bitari n'amagambo y'Imana bidakwiriye nimwihane mubatizwe numara kubatizwa mubashe kubabarirwa ibyaha byanyu amen ni ukuvuga ngo ijambo ndi kubabwira muri gitondo cy'uwa mbere iminsi irindwi mu ishuri ryo mu cyumweru cyangwa Sunday school ni ijambo ritwigisha umubatizo mu izina rya Yesu Kristo amen hano hashya barimo babatizwa si byo ariko barimo batarabatizwa ariko ngiye mbona iyo umwana amaze kumenya guhitamo icyiza n'ikibi akamenya kuvuga ngo kino ni kibi akamenya kuvuga ngo kino ni cyiza akamenya ngo yiro ni iburyo akamenya ngo ni ibumoso akamenya ijambo ry'Imana akamenya ijambo ry'Imana ari ukuri ntabwo tugeze ngo twige ibice n'abanyamadini ngo twige ubatizo kuvuga ngo none ngo nzige ubatizo ryari nzanziga kimwe kimwe niga ibyumweru bibiri niga ukwezi nigira ubatizo oya twemera kwiga ubatizo ni ukuvuga ngo ukimara kumva ijambo ry'Imana mumusha mugabo ukuntu ryagenze ngo akimara kubyumva arabyizera ndakubwira ngo genda kumanza ngo wizere ngo wige umare ukwezi no kwiga nurangiza uzaza kubatiza yaravuze ati none kari n'ay'amazi ikimbuza kubatizwa ni iki nanjye reka mbabaze ko muri bakuru mukamwarumvise kandi mukizera ikibabuza kubatizwa ni iki amen ikikubuza ni iki ikibabuza ni iki ko mutarabaza ababyeyi mubaze ese twabigenza gute ese muri mwari mubaze umubyeyi mubaze se ni gute babatiza ni gute umuntu abatizwa ni ryari umuntu abatizwa nta myaka twe ntabwo tubatize abana b'imyinshi ariko ndababwiye ngo ukimara kumenya ibyo n'imoso ukamenya ikiza n'ikibi ukaba uzi guhitamo ukaba uzi ko ijambo ry'Imana ari ukuri najya kuza kubatizwa muri ejo imyaka cumi n'ibiri cumi n'itatu harimo abafite cumi n'abiri harimo abafite cumi n'umunani ntabwo urabatizwa waye ntabwo urabatizwa kubera iki ariko niba wumvise ukizera ikimenyetso cya mbere cy'uko wizeye uri umwana w'Imana
ntugomba kubatizwa amen amen murabyumva neza umubatizo nawe yivune basana mu byumvu ariko ndababwira ngo mugende nabo mukuru ubushakashatsi mwemere niba mwizeye ijambo ry'Imana mubatizwe mu izina ry'umwami Yesu Kristo kujya kubashe kwa bintu byaha byanyu umwaka urangiye turi mu kwa 12 mu matari 14 umwaka turarangije ese niba umwaka turarangije turangije itunganye uyu mwaka turi kuwusoza tuwusoza ukwiriye ko tujya mu kwezi kwa mbere kwa 2024 uri kumva uri aho uzatangira gutegura n'Imana yawe kubatizwa ni ikimenyetso cyiza cya mbere cy'umukristo na Yesu yeza hano mu isi yageze ahantu Yohana avuga ati Yohana birakwiriye kumbatiza Yohana ati reka da Yesu aramubwira ati kugira ngo dusohoze ibyanditswe dusohoze gukiranuka kose ni uko nabatizwa Yohana ntabwo yari azi Yesu ariko Yohana amaze kubatiza Yesu umwuka wera musa n'inuma uramanuka ugwa kuri Yesu Yohana avuga ati ndabimenye nabwiwe narabibwiwe asobanukira ko ari Yesu Yesu amaze kubatizwa umwuka wera amanukira kuri we nawe nimubatizwa muzahabwa imbaraga z'umwuka wera amen amen kandi Imana ibashoboze mu izina rya Yesu Kristo amen tukiri muri Afurika abakobwa benshi reka mabwire kubera muri Afurika abana bari bariga basanga bahomba mu by'isuku ngo abakobwa agomba kugira ute ngo kogoshwa nta mwana namwe wari muri Afurika wabaga ateretse umusatsi barogoshaga kubera amategeko y'iki y'ibigo ugasanga abana barakuze bari mu myaka yo kubatizwa bagatinya kubatizwa barabashobora kubaho ngo batogoshe kandi twe tuzi ko Imana amaze iyo umuntu amaze kubatizwa ari umusere abaza cyogoshe nta cyuma kikora kudatsi ngari kogoshe sibyo nta musere wogoshe umusatsi ijambo atubwira ngo kirazira ko umusere umuntu amaze kubatizwa umusere yogosha umusatsi bakitinya kubatizwa ngo nabo bashaka ku mashuri yabo kugira babatizwa ntibazabona ukuntu bafite biga dufite abantu benshi muri Afurika bagiye babemera bagasiga ibyabo bagahita ibyabo bagasiga amashuri kubera iki kubera kwakira agakiza kwakira Yesu mu mitima yabo hano aba basere benshi twari mu Rwanda baretse amashuri bamaze kubatizwa bavuga ati ngo tureke Imana yacu reka dukurikire Imana amashuri ni iby'isi birashira ariko Imana uwo ni muri Yesu azufite ubugingo buhoraho azabaho iteka ryose amen amen ariko hano turi n'umara uruhinja azi gutereka umusatsi ari byiza usanga hano umara uruhinja bamuteretse bagize gute ntabwo batanze umusatsi mukure hano mwese mutereka imisatsi nta teko ryo gusuka ribariho nta teko ryo kogosha ribariho hano muri Amerika navuze muri Bibiliya muri Amerika ni freedom nta teko ryo kogosha ufite nta teko ryo gusuka ufite ariko muri Bibiliya dufite itegeko rimwe ni uko ugomba kubaho ubatijwe kandi uko utagomba kogosha umusatsi wawe ni ukuvuga ngo rero hano uko dufite kutogosha umusatsi kandi akaba ari itegeko rikomeye ryo kogosha umusatsi kuki utabatizwa nicyo kikubuza kubatizwa ibyo hari imyumvire dufite igenda imyuka mibi ukabona ko nubatizwa uraba ugiye kubaho inshingano uraba ugiye kugira ubayeho kondisiyo ukirengagiza kubatizwa si byo kubera impamvu ariko izo mpamvu zawe nabyo ni imyuka mibi gushuka amen mureke iyo myumvire mureke iyo bintu mwibwira hano ndababwiza ukuri ni mwebwe abandi bahanze amaso muri bakuru murakuze muzi guhitamo ni mwebwe abandi bantu bahanze amaso ni mwebwe torero ry'ejo ni mwebwe ubuyobozi bw'ejo nimutagenda neza mujyaga abana kudukurikira bazagenda neza gute abana bakeneye kubigiraho sibyo rero mukore ibyiza kuri gahunda y'ijambo ry'Imana tumenye umubatizo niba twaruhe tukizera tumenye ko umubatizo mu izina rya Yesu nawo ari ukuri amen kandi ari ingenzi rero reka dusome nanone byavuzwe n'umwe 10 ndiye mu dusoze ntabwo turabitinda uko iri nija mumaze igiye mwumva ijambo ry'Imana si ukuri abamye ijambo ry'Imana uko bashoboka hejuru abamye ijambo ry'Imana ya amena amen mushamoko hejuru amen Imana rezo mugisha abantu bumvise ko batizwa ari ingenzi bemeye ko bakabatizwa mu izina rya Yesu ni bande ababyemera aho babirimo
ndabona mwese mubishaka kandi mwese hano na utabatizwa ndabona mwese aje mukoresha imana wamugisha kandi ibashe umwuka wo kubikunda no kubikora kuko niyo ntambwe yo Kristo amen amen byakozwe n'umwa 10:44 turageze kuri 48 Tuseme dore mama cha Kristo amen Petro akivuga ibyo umwuka wera amanukira bumvise ayo magambo bose ngo Petero akivuga ibyo amen uyumva neza akivuga iki ibyo ijambo ry'Imana yego ngo ababyumvishe umwuka wera abamanukira umwuka wera amanukira kubumvise ayo magambo bose komeza abizeye bo mu bakebwe bajanywe na Petero barumirwa bose nuko babizeye bose bajyanye na Petero babyumvise barumirwa kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera kuko natwe abanyamahanga bikimara kumva ibi twahawe umwuka wera namwe mbasaba umwuka wera kugira ngo abe kuri mwe kandi umwuka wera abashoboze amen akaba abasutsweho Amen. Kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana maze Petero arabaza ati abangaba bahawe umwuka wera nkatwe ninde wabasha kubima amazi ngo batabatizwe ategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo Amen. Baherako baramwinginga ngo amarayo iminsi Amen. Amen. Ngo abangaba bahawe umwuka wera nkatwe ninde washa kubima amazi kugira ngo batabatizwa arangije amaze gusoza kuvuga ayo magambo ategeka ko babatizwa mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo amen amen imana ibahe umugisha kandi ibakomeze kumva ni byiza no kwizera ni byiza turi abana b'imana kuva igihe twatangiriye imana abanye natwe yaraturinze kuva no mu kwa mbere k'uyu mwaka wa 2023 kugeza kwa 12 Imana yabanye natwe iraturinda muri byose iduhereza ibyo kurya iduhereza ibyo kunywa irinda ubuzima bwacu iturinda uburwayi abarwayi barakira iduhereza imyambaro ese Imana niba twarayizeye tukemera kumva amagambo yayo tukayizera ni iki cyatubuza kubatizwa kugira ngo tube abera tuba Kristo nyakuri ni iki cyatubuza kubatizwa amen ni ukuvuga ngo niba twiyumvisha ibi ni ukuvuga ngo twirinde imyuka mibi igenda dushukashuka imyumvire yo mu mitwe yacu twikure ku mashuri babigisha ibintu kugira ngo bifate ariko hari ibintu bidapiga hano hanze bituma mugira imyumvire yo kudashaka kwizera kandi mwarumvise amen bituma mudashaka kwizera kandi mwarumvise niba mwarumvise ntabwo mwavuga mwarumvise kandi mutizeye ni ukuvuga ngo kumva wongeraho kwizera wamara kwizera ibi biratubwiye ngo nuko bakabatizwa namwe rero ndabasabira kugira ngo mwizere ibi kandi mwumve ko umubatize mu izina rya Yesu Kristo atari ukuwiga ahubwo kuba umukristo ariko wakwemera nawe ukabatizwa amen amen nuko iyo mbonye maze kubatizwa ngigenda nginezerewe amen nawe numara kwakira umubatizo mu izina rya Yesu mwuka wera akamanukira muri mwe muzagira umunezero urenze umunezero mufite ubu mufite umunezero murumva mwishimye ariko mumaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mukemera kubatizwa mwuka wera akamanukira muri mwe muzagira umunezero urenze umunezero mufite nuko Filipo agakomeza kugenda agenda agabwira abantu iby'agakiza n'amagambo y'Imana ababwira iby'umubatizo noneho arahinda agakurikira muri Kayisariya ariko murumva ko abakozi b'Imana kuvana mbere hose bari bafite umurimo wo kwamamaza no kubwiriza ubutumwa bwiza natwe rero dukwiriye kugira ngo tube twamaze ubwo butumwa bwiza aho tugeze hose tumushyaringe kugira ngo n'abanyamahanga nabo babashe kwakira Yesu kubwo wumvishe ubwo butumwa bwiza bazagumva gute batabwirijwe nitwe tugomba kubikora kandi nyanga babyumvishe babashe kwakira umubatizo nta kindi nababwiraga umubatizo mu izina rya Yesu Kristo kari ingenzi kandi kari ngombwa ababyakiriye Imana yumugisha mu izina rya Yesu Kristo amen.